UHDSS Education Agency babafitiye offers za 2024 mudakwiye gucikwa. Bafite offers zo kwiga muri Canada z'abana kuva ku mwana w'imyaka 3 kugeza ku mwana w'imyaka 18 kubijyanye n'umubare w'abana bashobora kugendera ku babyeyi birumvikana ku mwana agendera ku babyeyi no kuva ku mwana umwe kugeza ku bana bane umubyeyi akaba afite visa y'imyaka 10 ndetse bamufasha guhita abona work permit ni cyangombwa kikwemera gukorera mu gihugu runaka ugiyemo hano kugira ngo ubone visa amahirwe ni 100% UHDSS barakubwira bati amahirwe ni 100% kuri izo offers z'abana hanyuma hakaza offers zo kwiga muri Canada ku bantu barengeje imyaka 18 muri diploma bachelor ndetse na masters bagahabwa scholarship ya 50% hano visa ni 90% ndavuga amahirwe kugira ngo yibone hakaza zindi offers zo gutangira kwiga Canada imyaka 2 iyinduka ikomereza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hano visa ni 98% hakaza offers ama invitation muri Canada, Australia, South Korea, Germany, Portugal kuri visa za visit ni za visa zo gusura hakaza offers zo kwiga mu Burayi Schengen na Lithuania, Butaliyani, Espagne, Germany, Ireland naho kuri school fees nyeya birumvikana ko UHDSS yabigufashamo bakagirana offers z'abashoferi muri Canada ndetse n'abakozi bubaka ko abantu bafitiye ubunararibonye izo nazo zirahari hariya muri UHDSS hakaza n'izindi offers zo muri UK bachelor masters ndetse na pathway program visa hano ni 100% kubijyanye n'amahirwe ko wayibona ibi byose rero wabibona unyuze muri UHDSS Education Agency bakurira hada kwa rubangura muri etage ya kabiri umuryango wa 2023 kubindi bisobanuro bandikira kuri WhatsApp cyangwa se ubahamagare kuri nimero ni 0788 94 16 31 ni nimero yoroshye wanabasobanuza buri kintu cyose wakwifuza urabasobanuza bandikira kuri WhatsApp cyangwa se ubahamagare 0788 94 16 31 bafite na email info@uhdss.com UHDSS ni mu magambo impine bafite na website ya www.uhdss.com bano bantu bafite ubunararibonye bari mu bantu ba mbere batangije bino bintu byo gufasha abantu kujya hanze by'umwihariko kuri izi gahunda zo kwiga isi ni ishuri umwarimu akaba ubuzima aho uyu mwarimu atandukanye n'abandi barimo basanzwe no kumwarimu ubuzima ari wenyine utanga ikizamini mbere yo gutanga amasomo mu gihe abandi barimo basanzwe batanga amasomo ibizamini bikaza nyuma kuba rero utaratsinze ikizamini cya mwarimu usanzwe bivuze ko uzatsindwa ikizamini cya mwarimu ubuzima cyane ko ikizamini cya mwarimu usanzwe ni isuzuma ry'uko ibuka ibyo yakwigishije ntabwo ari cyo gipimo cy'ubwenge niyo mpamvu hari abantu babaga bambere mu mashuri asanzwe ariko yaza mu ishuri ry'isaha umwarimu ari ubuzima bikaba byaramucanze byaramunaniye akaba abandi babaga banyuma bamwe bakanacikiriza amashuri ariko mu ishuri ry'isi barabishoboye bakoresha abandi babaga bambere tekereza kwiza amasomo menshi umwarimu w'ubuzima iyo atabarutse bamugeranya n'inzu y'ibitabihiye umusaza utabarutse ni nk'inzu y'ibitabihiye amwe muri ayo masomo rero niyo mbazanira muri aka kanya twahariye isomo ry'umunsi uyu munsi ni kuwa gatatu no kurebera ngo uko umwaka ushize wari uhagaze munamwe mu masomo tutabashije kuvugaho mu mpera z'umwaka cyane ko twari turimo dusubiramo ku mwaka wari uhagaze iryari rigezweho ku rutonde ni rya somo ry'umuryango utari wifashije cyane urutunzwe no guhinga no korora bakaba bari batunze inkimwe intama imwe n'inkoko imwe igihe kimwe batewe n'imbeba yari yarabazengereje cyane bakwishyirira imyaka mu mutiba imbeba ikarari yirya inyuze mu ndiba y'umutiba igihe kimwe rero umugore w'umugabo yigira inama yo kuzana rwa gakoco kakuma gafata imbeba kurya imbeba ikunda guhengereza yarungurutse mu mwenge w'inzu ibonamo agapfunyika ifunguye isanganirwa gakoco iti ndapfuye birarangiye bazanye umutego wo kunyica imbeba yarasohotse kibuno mpamaguru umutima wenda kuyivamo ijya kuburira buri tungo ryose ryabaga muri urwo rugo ariko yagiye kuburira andi matungo isa naho itabaza igeze mu gikari isanga inkoko iri gutoratora irayibwira iti nshuti yanjye no kwigengesera cyane
nyirurugo yazanye rwagakocu sinzi niba hari icyo twabikoraho rwose mukamfasha nkava muri iki kibazo inkoko itirwagakocu se ko ari yo gufata imbeba ngiye birande bahitse ubwo nyine tangira usezerera ubuzima icyo ni ikibazo cyawe ntabwo ari cyanjye imbeba yise ijya mu kiraro cy'intama irayibwira iti yewe nukwigengesera nyirinzu yazanye rwagakocu sinzi niba hari icyo wamfasha tukagira ikintu tubikoraho kubera ko ubuzima bwanjye buri mu kaga intamiti rwagakocu se ko ari yo gufata imbeba ngiye birande bahitse ubwo nyine tangira usezerera ubuzima rwose tangira urage icyo ni ikibazo cyawe ntabwo ari cyanjye icyakora ndi bugusengera imbeba yabonye intama iyiteye utwatsi irangije ijya mu kiraro cy'inka irayibwira iti inshuti yanjye ndi mu byago nyamara nyirinzu yazanye rwagakocu sinzi niba hari icyo wamfasha tukagira icyo tubikoraho inkiti rwagakocu se ko ari yo gufata imbeba ngiye birande bahike tangira usezerera ubuzima ni ikibazo cyawe si cyanjye imbeba yasubiye mu nzu yihebye yumvise yayirangiriyeho irangije iratuza nyine itegereza urupfu muri iryo joro urusaku rwa rwagakocu rwarakubise ngo pingo pa rwagakocu yarifashe ikintu umugore wa nyirinzu yarabyutse ajya kureba icyo rwagakocu ifashe kubera ko atabonaga neza ntabwo yigeze abasha kubona ko rwagakocu aho gufata imbeba ahubwo yafashe umurizo w'inzoka nini cyane y'uburozi bwica n'inzoka yari yinjiye mu nzu mu kwegera rwagakocu ya nzoka yafashe umurizo yahise iruma wa mugore umugore yaratatse umugabo warabyuka amwihutana kwa muganga ikubagaho kwa muganga barasanasannye barangije baramusezerera ajya kurwarira mu rugo gusa ubumara bw'inzoka bwari bwamuganje ndetse afite umuriro mwinshi umugabo ageze mu rugo nta kindi yagombaga gukora uretse kondora umugore we ngo arebe ko yatora agatege ikibanze cyamubangukiye rero yagombaga gutegurira umugore we nta kindi uretse ya nkoko yafashe icyuma abaga ya nkoko ayitekera umugore we umugore ariko yakomeje kuremba inshuti n'imiryango biraterana bakajya baza kumusura rimwe umuryango waje kumusura umugabo mu kubazimanira afata icyuma nabwo yica ya ntama ayizimanira abashyitsi nyuma y'iminsi mike umugore yakomeje kuzahazwa n'umumara bw'inzoka birangira yitabye imana umugabo nta kindi yakoze uretse kubaga yanka akagurisha inyama kugira ngo abone amafaranga yo gushyingura umugore we ya matungo yose yapfuye imwe ku yindi imbeba ibirebesha amaso yayo ndetse buri tungo ryose imbeba yariryagaho ikumva ukuntu rinurira mu bisigazwa byarya iyo inkoko intama n'inka byita ku kibazo cy'imbeba byarashobokaga ko inkuru twumvise itari kugenda uko yagenze wenda byari gushyira hamwe bikarindira umutekano imbeba inzoka yaza bikabimenya bigahamagara nyirinza akayica iyi nkuru rero irimo isomo rikomeye cyane nubona ibyago ibyo ari byo byose ujye utabara akabone nubwo waba ubona bitakwegereye kubera ko hari igihe wicecekera ukituriza bikarangira ingaruka nawe zikugezeho nubona ikibi icyo ari cyo cyose jya ukirwanya akabone nubwo cyaba atari wowe gisatira uko byagenda kose iyo wicecekeye hari igihe birangira nawe kikugezeho ugasanga kikugezeho n'ingaruka zikomeye nubona akarengane akari ko kose kabone nubwo kaba katari kuba kuri wowe cyangwa se ku wawe jya ugira ikintu bikoraho uko byagenda kose hari impamvu imana yemeye ko ari wowe ubona ibiri kuba nuko yizeye ko ufite ubushobozi bwo kugira icyo ubikoraho iyo wicecekeye rero mugenzi wawe akarenganywa ubireba mugenzi wawe agahemukirwa ubireba uko byagenda kose nawe imbere ingaruka zabyo ziba zigutegereje kubera ko wabibonye kubera impamvu burya kubibona nabyo ubwabyo ubibonye nyine kubera impamvu kubera iki sare wowe ubibonye kubera iki ari wumenye ko runaka ari kurengana ntugire icyo ubikoraho uko byagenda kose nawe kamere y'ubuzima irakwitura kuba wabibonye birahagije ni ikimenyetso cy'uko uri mu batoranyijwe na kamere y'ubuzima yo kugira icyo ubikoraho umuntu nakubwira ikibazo cye nubwo wakumva nta ngaruka cyakugiraho kubera ko atari icyawe wenda ntukakirengagize tekereza kabiri nta wamenye iyo utaberaho abandi abandi nabo ntabwo bakuberaho isi ntabwo igirwa mbi n'abantu babi gusa ahubwo igirwa mbi n'abantu beza batagira icyo bakora umuntu nakubwira ko agukeneye ubufasha nakubwira ko afite ikibazo gerageza ukiteho uko cyaba kimeze kose
ntukakirengagize no kumuhumuriza no kumubwira amagambo meza no kutamuca intege no kumugira inama biri mu byamwongerera imbaraga bishaka kugira iki kintu bihindura kubibaza wenda ni jambo mubwiye ushobora kumuha igitekerezo cy'uburyo ari bwitware muri icyo kibazo wenda umufasha umuhaye ushobora kumusunikira iminsi uko byagenda kose rero ujye ugira ikintu bikoraho kabone nubwo kaba ari akantu gato cyangwa se utekereza ko ari gato cyane ko twize ko igisobanuro cyo kubaho no kubera abantu kandi uhisemo gutyo uko byagenda kose kamere y'ubuzima irakwitura byandi bavuga ngo ugira neza ukayisanga imbere ikurindiri wanagira nabi nabyo ukabisanga imbere bikurindiri nta na rimwe kamere y'ubuzima igitenguha umuntu wamenye ko igisobanuro cyo kubaho ari ukubera abantu kubera abandi niko nawe uba wibereyeho mu buryo nawe utazi ni nako abandi nabo bakuberaho kurusha niyo mpamvu nubona akarengano ukabona ikintu nyine ni kibi umutima nama ukakubwira ko icyo kintu atari icyanyacyo kuba ukibonye byonyine nuko kamere y'ubuzima nyine yemeye kukibona hari abandi bantu benshi bihumbi n'ibihumbi n'amamiliyoni batakibonye kuba bakibonye rero kandi ukabona ni kibi nuko ubushobozi bwo kugira icyo gikoraho ubufite bwari buhari gira icyo gikoraho kabone nubwo cyaba ari ikintu utekereza ko ari gitoya gishobora gukora ikinyuranyo gikomeye ku bintu runaka ni ryo somo rikomeye twakwigira kuri kano gakuru k'uyu munsi.